niba ari amakadose barayatanga noneho umuhungu ushaka gukoresha we ego yagwa n'imodoka adafite yakubwira ati yari imodoka yanjye iri muri Majerwa nimugoroba urajya kwiza nyine happy nyine abansinze gutanga avance si byiza ushaka kwitanga ubishatse n'uburenganzira bwa ariko uzavanamo ibibi nta kiza kiri muri biriya avance hano neje ukayitanga n'ubundi uva mu rugo nguvuga ngo aba ex urugo rumwe ntago warwubaka ngo bikunde uhora ushaka kurya hanze n'ubundi wa wundi uri mu rugo ntago akunyura kubera ingaruka z'ibyo bintu wakoze. Turabasuje cyane inshuti mukuri iki biganiro byangisha TV bitandukanye twizere yuko mumeze neza kandi niba utanameze neza uzamera neza kuko iminsi ntabwo isa uyu munsi ushobora kuba umeze nabi ariko ejo ukamera neza kubera Imana kuko twicaye ku isi y'ibibazo nkora mbivuga ariko tuzirikana ko n'Imana yicaye mu ijoro ry'ibisubizo muri kumwe na BKM nk'ibisanzwe dukunda kubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye ariko sindi ngiye nyine muri iki kiganiro kana bagenzi banjye batangire babibwira wenda kuba babonye ubwa mbere nitwumviye Marie Rose Kabebe kutavuze kuri Ingaragu ariko happy ko wajyanga ariko bakinze muri Alemanya niko twajyaga twiga muri secondaire umuntu yari gutekereza ibintu byinshi ari kumwe n'abandi nambaye n'agashanete nabisha abari kubaka banarenje uburyo mutazi kwivuga byongeye uti ndi Ingaragu nanjye nitwaturebera ndi Ingaragu mu kiganiro ashobora nawamenya muri bana bakozi b'Imana bose bayoboye kuri kirisi bari w'ikiganiro isezerano ndetse na nyigisha TV ntago habura mu ase nyine ni Ingaragu nyine koko muri Ingaragu aba bana ni Ingaragu ndi nduba shayo bwana ko numva twisa abana buriya kurangira bigenze gute ikintu kibabaje cyakora ikivuze cyo ntabwo nje na Mimi turasa maze kwivuga n'abantu nka batatu ruguru wa kane abantu benshi bakeka ko ngo turi impanga none arumiwe nabyo impanga papa wanjye ko atasa nawe ko kubwo ubwo mama yarakushakishije ntago aho yaturasa asa n'umwana we ntago ari umwana we jewe nawe ni muri bimanga yewe cyakora turi inshuti ariko ntago dosa ariko apazi kureba ngenda rebere ese wapi afite umuntu basawe oya aparisi na cameraman asa na cameraman wonyine na cameraman tumaze iminsi tugenda tugana ibiganiro bitandukanye kandi muduha comment zigiye zitandukanye hari ikiganiro cyanyuze ku Isezerano TV ndetse no ku Nyigisha TV kivuga ku muco w'abagiye gushakana usiga ugaragara mu rubyiruko ibyo twise ngo ni ugutanga avance so tugarutse n'ubundi ku icyo kintu kugira ngo tukiganireho turebe ko tukibyumva kimwe cyangwa se tugishyigikiranye happy yaba yarahindukiriye Mimi ayanje sindahinduka ndacyabihakana ahubwo Mimi ntago urampindukirira happy ntago byakunda Achari kuri wa muco ninjye Mimi ninjye Mimuzi acyatanga avance no ntabwo ufite gahunda yo kubihindura siko wabihindura ute koko njyewe nanjye ngo nimurega ahubwo wowe wabihindura ko Mimi birakushoboka ibyanje ni gutyo byaremwe ibyawe biri artificial ntago business niko bimeze niko kuri ibyanje ni natural ibyo na artificial kuko ibyanje ni ibintu Imana yaremye yavuga ati mujye mwihanganirana kugeza igihe muzashakana umuco nyarwanda naho barabirema niba babirema sinzi ukuntu bigenda babishiraho nk'ihame bavuga ngo umwana w'umukobwa agomba kwirinda gutya n'umusore akirinda gutya kugeza igihe bazashakana hanyuma iyo myumvire y'inzadukira yaje kuri ba Mimi n'abandi nkabo nayo iravuga iti udatanze avance ntiwabaho ubwo se nguze voka idaryoshye ugaro yavuga wayijugunya ariko ukagura indi nyine rumva na avance yawe nibyo navugaga noneho wowe uracyavuga voka cya wazanye iki uvuga icyo ushaka ariko uvuga icyo ushaka kuko ijambo ni ryawe ubu ngubu nashoje gusobanura mu muco we Imana ibyo yaremye na avance iriho umuco nyarwanda na avance iriho imico y'inzadukira avance iremewe ese ubundi mbaze Mimi wenda wakomeje uyishyigikira ubundi biterwa n'iki ngo umusore agire proposal yo kwaka n'icyo kintu cyangwa kubaza umukobwa ati before tujya mu rugo ugomba gukora ibi bintu none se ubwo ashatse umuntu agasanga ntabwo afite bariga uburyo ugiye kugura ikintu urabanza ukareba ko nyine icyo kintu gifite agaciro kandi cyujuje buri kimwe cyose nibwo se usanze kidafite nk'igihe ariko hari n'ibicuruzwa ku isoko biba byizeye batabonjesha gusa telefone kuyigura
ariko babanza bakakwereka batiri bakabanza bakakwereka ariko sharijeri bakakwereka hoteli ariko ibyo ni ibyo two hanze nko kubona ko n'ubu uri umukobwa bivuze ngo utenga abakobwa nyine ubyo ni ibintu bigaragara niyo batiri none se urumva se nyine atishubije ni ibintu bigaragara ko umva mujya mureka kuncagarika uravuze ngo ibyo ni ibintu byerekana ko nyine wujuje ikikuru umukobwa wambaye ikanzu ndi umukobwa n'umuhungu wambaye ikanzu se wowe ibintu ndi kuvuga wicurika ahantu uvuze kandi uritsinda oya ntabwo nitsinze avance wavuze ko ari nka test nk'uko wagura avoka ukayitestinga guyayo hanyuma telefone naguryaho ahubwo ubona ngo iyi ni batiri iyo batiri ni umukobwa nyine ariko iyo itabaye nziza uyisubizayo bakajya gute bakakugura bajye babigira gutyo se nibafata avance ariko icyo gihe nabwo bafashe avance ya telefone barakuguranira icyo gihe ni kwa kundi ushobora gushaka uwo muntu ibyo washakaga asanga atayifite ukamusubizayo ariko ntabwo ari ugufata kumva avance no kurya avoka reka ndashaka hapa mbwire ingaruka mbi kuri urwo rugo future y'urwo rugo rwazahorana rwo ku musore waryamanye n'umukobwa mbere y'uko babana bubona bifitiye ingaruka mbi ku rugo ntabwo birindira kugera ku rugo biba bibi mugitangira ko umuntu yakumenyereye n'ubundi niho aba yaguhaza ni benshi hari abasore hanze baharara badakunda ubu se twatandukanye ahubwo mimi yawe akabanje akansubiza nzatandukanya ne umusore unkunze kubera hari ibyo nshakaho n'uwo mavanse nzamenya gute fiancé wari niwe wakagombye kubimenya ntabimenya gute se bose baza ari none se uri impumyi ntabwo babareba amaso ngo bamenye umusore waje gutereta hari icyo gushakaho nakuna mutandukana na fiancé wonsaba avance kuko bose baza ari bimwe ariko uri impumyi kandi ugera n'umutima nawe ngane mbwira njyewe ndi impumyi muri iyo kote oya njyewe ibyo ni byawe kuko njyewe navuze ku ruhande rw'umukobwa ibyo nyigisha ndetse nyine ariko by'abahungu ibyo ni byawe ufite impamvu ubu se tuvuga ko ufite umuntu ugutereta umwe nyine nanjye nibyo mvuga bo bose barankunze nyine ntago wagukunze ariko harimo umwe ariko ugukunze naza ariko ko sindaba umutima we nyine ntago bisa ariko ahubwo bucyo wadufasha wasobanurira abadukurikiye ni gute umenya umuhungu ushaka avance muzabana nuje ashaka kukurya ariyo ntego umva nkubwire icyambere ntago umenya ugukunze kandi bose baza basaba ikintu kimwe none sibyo icyo kintu kimwe nawe ubaye injiji uragitanga nyine nibyo ngubaza tuzamenya gute ngo abafiancé bacu tubaha avance cyangwa se tuzamenya gute abahungu baje kudukorera wowe reka nkubwire ikibazo umbajije we niwe uzihitiramo none se niba yaje ashaka avance ubwo nyine uzayimwima niba yaje ashaka avance uzayimuha uzabimenya gute se ko bose bazavuga ngo ndagukunda ukabona ariko bagana wowe nyine hanyuma satandukanye uyu nguyu arashaka avance ngo tuzabane uyu arashaka kunde bakagenda none se azaza ari ikiragi cyangwa azaza bikubwira bavuga ijambo rimwe irihese ijambo rimwe none se arakubwira ngo arakwanga kubera bitewe n'icyo gushakaho nyaha none se ubwo nyine niba uri kuvuga ngo avance ikomeze njye nzatandukanya gute n'umusore unkunda ushaka avance n'ushaka kunkoresha akandeka ko bose ni kimwe baba bashaka ubwo nyine nawe uzatora n'icyo gukwiriye hakiri kare kuko njye ntago nerekwa none se turerekwa urubanza rurugurishije narugurisha ko avance nicike burundu kuko niyanzira nimba urubanza agiye kurugurisha none se abandi bana bigende gute happy warashaka kumufasha nk'ubu buryo nuzana muri ubwo buryo kw'abahungu bashaka kumutereta ari benshi wenda hazazamo n'umujyana harimo n'abaza badafite gahunda ari abatambuka hapa zabatandukanya gute bose n'abakorera ikintu kimwe n'umumbwira nzaho avance nkamubwira kuko bose baza bavuga ngo ndagukunda nta jambo ritandukanye niba ari amakado yose barayatanga noneho umuhungu ushaka gukoresha we ubwo ideba yaguha n'imodoka adafite yakubwira ati hari imodoka yanjye iri muri Majerwa nimugoroba urajya kuyizana nyine happy nyine aransinze ibyo byose arahugera happy yubahwe happy nyine aransinze niyo mpamvu namushyiraga hirya no hino ni ukuvuga ngo urubyiruko rwabo rukijijwe rudakijijwe rukurikiye kino kiganiro dufate ku muco wo gutanga avance uretse n'imbere y'Imana no mu muco nyarwanda ntabwo amakwe yigeze ategurwa yose yategurwaga binyuze muri icyo kintu dore ko n'abakera barambagirizaga n'abantu so rero turemeranya ubu noneho ku kiganiro twakoze mpaka tubyemeza abandi babihakana kuri iyi nshuro no twari tuje noneho gutanga umwanzuro w'icyo kiganiro kuko abantu bakigizeho comment zitandukanye tubutse ko iba bari ibiganiro mpaka biganiro nyungurana bitekerezo bigamije gufasha urubyiruko gufasha abadukurikiye reka none agiye kudufasha
atubwire nyine hafi nyine ubugenda umiwe arije ubundi uyu mwana njya muramugana ave mu ishuri urumva sinzi icyo ari kwiga bitewe n'ubwenge afite amafaranga nta bindi mwayakoresha bazanyohereje ngakoreka abana tufite kamera ebyiri ntabwo turi abakene urumva njyewe icyo nagira ngo mbabwire wenda ntabwo biriya bintu ari byiza gutanga avance si byiza ushobora kuyitanga ubishatse n'uburenganzira bwa ariko uzavanamo ibibi nta cyiza kiri muri biriya avance haba harimo kuzana iyo nda haba harimo gusuzugurwa haba harimo sida kwa icyo gihe iyo ugiye kuryamana n'umuntu ntabwo umuzi hari n'abajya kuryamana n'umuntu batipimishije urumva haba harimo risike nyinshi cyane ngewe sinzi uko zirenze kuba na risike zirenze uko mbyumva ariko icyo ncyo ibyo navuze ntago nta nyine ni deba tuba turimo biriya nta hantu byatugeze ahubwo twirinde iyo uryamanye n'umuntu mugiye kubana hari agaciro uba wambuwe cyane kuko umusore wese ufite viziyo ahora asengera kurongora umukobwa w'isugi yego sibyo rero iyo akubonyemo n'iyo imaje hari n'umuntu ushobora kuza kugusaba avance ariko kugerageza atari afite gahunda yo kubikora akavuga ati ubwo anyemereye ibi bintu bivuga ati no muri 2017 uwamuterese wasanga nawe yaramaye iyi propose akayemera kandi ibyo bintu nyega ko bikomeza kugira ingaruka ku rugo kuko niba utanze avance hano neje ukayitanga n'ubundi uva mu rugo nakuvuga ngo aba ex urugo rumwe ntago warwubaka ngo bikunde uhora ushaka kurya hanze n'ubundi wa wundi uri mu rugo ntago akunyura kubera ingaruka z'ibyo bintu wakoze nkeka ko niba usambanyi buriho muri iyi generasiyo cyangwa ibyo byaha buri muri bimwe biri kwa affect ingo z'uyu munsi abantu basigaye bajya mu ngo bakuze kandi bike ibyo bintu bakanabikora bitwaje urukundo barugize ibyo aho hantu noneho usa n'uhashimangira gato ni gute urukundo rukwerekeza ku gutanga umubiri wawe utarageza igihe what kind of love is there nagurgo aba ari urukundo kuko ni hahandi nawoze mbaza Mimi ngo wamenya gute ugukunda ashaka avance nushaka gukoresha yego bose baza muri image imwe aza kubwira uburyo gukunda ku isi yose no mu ijuru ari we mukobwa yakunze happy reka tugane wenda nkubaze wenda dufatira urugero kuri wowe uyu munsi utunguwe no kumva sheri wawe akwatsa avance wagira izere reactions cyangwa ikiganiro cyanyu cyaba giteye gute akanibeshya akabivuga ngo wama avance wamukubitase ndivoka nawe arabizi myanze nawe ndivoka sindi n'amandazi igikinije cy'amasambuza utuntu tugura desa turwasi ibaze nawe cyo giciro yabanshizeho abatesheje agaciro bambyaye wifuza ko yabyitira indi zina se kugira ngo bikunde oya na avance se kariko byitwa nago yabihindura nyine cya 10 cy'umubiri cya 10 cy'umubiri wenda uko bisa nkaho bitandukanye oya avance ni cya 10 cy'umubiri ni byose cyo wagitanga oya numvaga nyine cya 10 ari nk'ituru utanga none se umubiri wawe utanze kugira ngo abanze okay sinzi kubitandukanya sinzi bya 10 n'ibindi byaje byose ariko icyo cyose ukibeshya ukavuga ngo njyewe nkabavuka uhita ubroka mbrotse kinamubwije kuri Kinyarwanda uzi noneho arya ni iki Kinyarwanda kibone kitavangiye ikiboneza mvugo na lyrics nyine bituma ndamwandikiye igitabo bitamwe ko narivoka mundi bikarangira nge rero ndivoka ndacyabivuga sindi n'amatunda byo byose babonjaho kugira ngo bumve ko biryoshye niba udashoboye gutwara umuntu uko ameze bireke kuko cyambere nago twize tubura nago babuza abantu bari seriye nago arega abantu nk'abo bashaka avance niba buzuye benshi cyane nibo benshi se nibo benshi abatipe bashaka avance nyine baza bazita avance ariko burya abantu bagutereta kuko bashaka wowe badashaka wowe bashaka ibyo gufata avance nakajya no kurinda avance niko bimeze nyine kajya no kwa Mimi ariko narume kuko cyagiye byiza yabanza kwa Mimi ko ngiye yahita agahita abona ntago bivamo ese kwa Mimi ariko Mimi yaragoye urumva ate aransuzugwe kandi aranisuzuguye urumva aransuzugwe kandi narisuzugwe mbese muri makeya ntacyo turi bamwe mbese kuri Mimi biroroshye biri kuri Mimi biroroshye yaza kwa hafi byagoranye ndabinginze je ntago ntanga avance
wenda kwa hapi mugezeyo ikiganiro cya mbere bazi ko woroshye bari gushakisha nimero hasi ariko mugani babwire yanje nayiriye mbere ariko ubu ngubu ntago nayirya ibyo hariye wabanye byaramugarutse oya njye niyo byangaruka ariko nakuyemo igishoro cyiza bimiri gutuma dusubira inyuma oya njye ariko ndi kubwiza ukuri kubabwiza ukuri yarashatse ntago wari avance yo kubeshya oya buriya nta nubwo ari no gushaka abashatse ni abasezeranye mu mategeko bandi avance gushaka no kubana n'umugabo sheri oya wakoze koco iyo umuntu adasezeranye n'undi babana yitwa nk'indaya yiwe ntago iyo hari mariage civile na mariage isanzwe nta na kimwe urumva na avance kuko umva impamvu umuntu abana n'umuntu batasezeranye muri leta no muri leta bakubwira ko uri indaya niyo mujya gutandukana bakubarira buri joro mwaryamanye buri munsi babarira amafaranga kugira ngo akwishyure oya ariko nibyo kujya kwa nese n'abantu bahanze bajya kugura ntago oya hari igihe bigeraho mbona uko abantu babitwara ukwinshi ariko numva nta gusezerana kurenza abantu babiri ikintu bumvikanye bicaranye bari hamwe njyewe ahubwo najyaga nemera ko ariko wenda mbisobanukiye vubaho nindiye mu nzu y'Imana ubundi numvaga ko umuntu ahuye n'umukobwa akamukunda akamuganiriza akamwumva bakemeranya ko bakundana koko bataha bakajya kubana numvaga iyo kontari iruti ya pastor iruti ya leta kuko n'ubundi urugo ruzakomeza kuba urw'abo bantu barwumvikanyeho niko nabyumvaga ariko muri iyi minsi asundi kera habagaho leta gusezerana amategeko ahubwo se Imana yigeze ikora ubukwe ahubwo se Imana hari n'umugore ugiye kugira gutyo ahubwo se Imana se yatubyaye idafite umugore ntabwo ari Imana nashatse kuvuga ntabwo ubundi se gukora icyifuzo cyo gukora ubukwe mu rusengero cyangwa nahe ugira ngo cyazanywe n'Imana ko ari abantu bakize Imana yaremye abantu ibifuriza kubana igihe bazaba bakunda bororoke nk'umusenyi wo ku nyanja ubundi dufite hagati aho wenda n'abakunzi b'isezerano TV nanyigisha wenda harimo abakuze mu mwuka no mu myizerere icyifuzo cy'ubukwe bubera mu rusengero cyavuye ku bantu ntabwo cyavuye ku Mana Imana iri mu mugore n'umugabo Imana yavuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine byo kuri yo si byiza imuremera ikigabo yego iravuga ati nkuremeye uyu muntu ikigabo nicyo cyabanjije urumva ibisetinga gutya izindi protokole z'uburyo abo bantu bazamera naho bazahurira bagasezerana zaturutse ku bantu kubera amategeko y'idini kandi amategeko y'idini mujye mwibuka ko amategeko y'idini rimwe na rimwe ajya guhabana n'ay'Imana kuko idini rishyiraho umurongo ngenderwa wa discipline ariko utandukanye n'ubumana cyangwa kiritire y'ubumana ku buryo ibintu bamwe mu madini hageze baravanga ibi bintu n'icyaha wagira mu rindi dini ati nta kibazo twe ubu nka giti mujije jora kwinjira mu rusengero yambariye gutya ahantu hamwe ntavuze bakavuga ngo iyi myenda ntabwo wakwinjira iwacu ariko yagera ahandi yasenga bakavuga ati twe nta kibazo kwambara gutya ndi kuvuga ku idini nibyo niyo mpamvu ndimo kuvuga nyine so rero kimwe mu byo twabwira n'urubyiruko ntabwo dukwiye kuba imbata z'amadini ubwo dukwiye kwambara indangagaciro zikwiye kuranga abanyarwanda n'abanyarwandakazi beza tukazirikana ko turi n'abakristo ariko tukagendera ku gakiza twasomye muri Kristo Yesu muri Bibiliya tutakuye ku bantu ko agakiza kakiganano ni kabi karica iryo ni idini rero kandi burya idini rica ntihambe kandi niyiguhetse ntabwo igusimbiza bimi rero warashatse rero umuntu wese w'umusore wahuye n'umukobwa bagakundana bakaganira bakemezanya kubana njye wari nje nabemerera bakabana niyo batajya muri zindi protokole zitandukanye kuko iyo niyo kontra ikomeye niyo kontra ikomeye n'ukuri kose ndebye happy nkamukunda nawe akankunda nta bantu ndi kubwira ngo bajye muri wa muco abantu benshi bita kwishingira ntajya nemera cyane ariko nimba happy namukunze nawe akankunda nk'abashuwe tukavuga ati ariko ko mbona twabana ko mbona wa mbere umugore mwiza kuko hari abantu benshi baciye mu nsengero n'abandi baca mu mirenge ariko ubu bari gukora divorce ahubwo bazikoze guca mu murenge kw'abantu bagiye kubana no mu rusengero
si ikimenyetso gikomeye gishimangira ko bazatindana ahubwo ikimenyetso gikomeye cyerekana ko abantu bazatindana ni urukundo ruri hagati yabo bombi abandi bantu batazi rumwe rwo mwibanga muryamanye ku buryo kandi nshobora kureba happy nkamukunda ariko undi yamureba akamwanga kuba yawo urukundo ngo rujyaho rushaka rero abantu mbere yo kugira za protocole nyinshi tuzasezerana ryari ninde uzadusezeranya tuzabana tubanjije kubaza nibabanze barebe urugamba bagiyemo ko ari urwa babiri barwumvikanaho kimwe mbere yo kujya no kwa pasteur buriya njyewe sinzi sinkunda gucira imanza abantu ngo bishingiye ngo bagize gute ngo mbanza kureba something behind barakundana so ariko ntabwo sinanzi inyigisho yonyo by'abantu cyangwa mbwira abantu ngo nibakundana bahite bajyana kubana kuko tugomba kubana amahame y'idini amadini tubamo n'ay'imiryango dukomokamo kuko hari ibintu ukora ukavuga ngo uriya mwana araturumbiye kubera ko wenda utari kugendera kuri structure ya family ariko ikintu no bagikomeye nje namenye ko umukobwa nkunda nanjye mukunda turi babiri tukabyumvikana cyo twabana kabisa ya nubari ibyo kwasoza mimi njye nyine mba numvise ibintu hari n'ubundi bwenge baba banyunguye ubu nyine icyo ashatse kuvuga umbabarire gato hari abagore njya mbona kuri YouTube nyine bavuga ibintu nk'ibyo ngo twebwe ngo ntitwasezeranye kuri ko Imana mwarasezeranye uko mwavuganye n'abashiri banyu benshi barabirisha njya mbibona mu biganiro hari abagore bagizwe abastari hari abo mbona ku ma YouTube bamamaye kubera kuba bahanga mu gusebya abagabo babo gasanga ari iyo content ni iri kumutwikira nkaho yazamuwe n'izina ryo kwamamaza Yesu uzi ikintu nanga gikomeye nuko baza biyitirira Yesu bakaza bavuga ngo bari no kuvuga ubutumwa bwiza ukabona umugore araje kuri YouTube arahitinze abantu bireba bamuha amakado bagira ute kubera iki abitewe nuko ngo yabaye umuhanga ngo mu gusebya umugabo ukabona umugore araza kuri YouTube aje gutwika umugabo we gusa kandi ari kubikora mu izina rya Yesu ngo nivuga butumwa bamutumiyemo ugasanga iyo content arigenge mbireba bikambabaza cyane ukabona yazamuwe yashyizwe hejuru nuko yabaye umuhanga mu gusebya urugo rwe yabaye umuhanga mu kwamamaza amafuti y'umugabo kandi nawe afite amafuti umugabo we nawe aje akayavuga ubundi biriya bintu byo kuri YouTube by'abantu bagenda bavuga inkuru zitandukanye z'urushaka haba hakwiye ko haza impande zombi ni kugenda kuvuga point de vue yanjye nka bikemo nta muntu ndi kuvugira wenda ukurikiye ikiganiro mba nifuza ko nimba umugore avuze ibintu byamubayeho bucya mbona n'umugabo cyangwa basi nkabona bicaranye ariko biragoye ko wabicarikanya kubera igihe n'umugore ataza umugabo ataza kubera yazi ibyo yakoze yego aba afite complex uri kumva ariko ubundi urukundo rwubahwe aho ruri kandi urukundo nta protocole zindi rukwiye kugira cya gatatu nta muntu wa gatatu ukwiye kuruzamo ngo aruyobore ni urw'abantu babiri so rero urubyiruko rw'u Rwanda icyo turiho turavuga niba wemereshere wawe ko muryamana mbere yuko mubana mudakoze za protocole z'amadini n'iza leta ufite ikibazo gikomeye uzi ko iyo akoze kiriya kintu hari icyizere abatakaje kuwo munota kizamwafekita mu rugo rwose siko umugabo ashobora kujya ahora atekereza ko uyu mugore wanyemereye ko turyamana cyagiye ubu nta handi yari yavuye nitugira mu rugo azakomeza gutuza so rero abantu bagira abasiriyazi nimba cyane abantu bihaye Imana niba bavuga ko ari abarokore basenga niba abakristo nyabo nuko muri iyi minsi bisigaye bigoye gutandukanya umuntu usenga n'udasenga kuko usigaye ujya mu rusengero kuva ngo pasiteri ngo arasambana wajya hanze muri za mayibobo ukabona zirabikora so rero mbona ubuzima ari ubw'umuntu ku giti cye nta muntu n'umwe kuri mu ideni ryo kugutunga nta ufite umwenda wo kukubeshaho niko perezida wacu ajya avuga niba utamanagensi ubuzima bwawe umuntu yigeze atubwira ngo ufashe isazi kugiye mu gipfunsi ukagira gutya biragoye ko wabwira umuntu ngo iyo sazi yapfuye cyangwa n'inzima kuko uko iyi sazi imeze mu gipfunsi bavuze ngo ni nzima wayikandiramo igapfa ntibabibone bavuze ngo yapfuye wayirekura ikaguru kutayikanze uko isazi imeze mu gipfunsi cy'umuntu yagiyemo niko n'ubuzima bwa buri muntu bumeze urisha mu biganza bye ufite access yo guhonyanga ubuzima bugapfa ufite na access yo kuburekura bukaba gahunda yacu ni ukwigisha logique yacu ivuga gute
ntabwo dushaka kubaho ubuzima bwo kwemera, turifuza kugira gute kubaho mu buzima bwo kwiga. So ndashaka rero mbere yuko dusoza ugira ikintu ubwira abantu kuri iki kiganiro cyatambutse cya Avance twakoze kugira ngo ducalenjinga abantu twumve ukuntu babitekerezaho kugira ngo bahe point of view yawe y'ukuri, ejo hatazajyana biga baguhamagara dore Nyabugogo mfatiye Avance ndi kwihuta yohereze ku modoka Avance se bure yagenda kuri momo iyo ni kuriye shama nibyo sa tugomba kwiga rero nyine ubundi ubusanzwe nta musore waguhamagara nyuma y'ikiganiro avuga atari ko aribwo se ubwo yahamagara ndahubwo ko se yaranagoreze kwa kubivuga kuri nago niyo bazibona ariko je muri ubusanzwe ntago nyapfa kwitabana nimero ntanazi ubwo iyo icyo giye nayifashe sha uburo ari umugisha kabisa nago mbikunda sinanabikunda kuzumbwira ibintu by'ubugoryi abantu benshi barabrose bambwira ibintu by'ubugoryi kuko nago ibintu wita nk'iby'ubugoryi wadama ingere ebyiri hari umuntu ukubwira ngo yongo nakubonye ngo yongo mbega ukuntu umeze ngo bibiri ngo ni byiza ngo kuba ngo njye nawe ngo twaba babiri ngo mu buringo ngo biba biryoshye kabisa ngo mpitana n'imagina ngo turi kumwe ukibaza uwo muntu ibintu akubwiye urumva kandi n'ubwa mbere akuvuga ariko abantu barubahuka umuntu abonye undi bwa mbere none ahise amubona ku gitanda ikindi cya kabiri ikindi cya kabiri ku muntu akubwiye ngo bitese ngo nakuvugisha se nawe se bakubwira ngo uhindura amazina baza se wumva abari abana abubashye urumva ngo bitese ngo ko namenye ko ngo nta mugabo ugira ngo nakuvugisha se ngo nemere kuvugisha na saa 7 ngo na saa 8 z'ijoro ibaze use none se yabonye ari jewe umugabo arega ari igitanda ufite aho ryama nyine nanjye nahise musubiza hapavuze avuze ku kantu agasubiyemo umugabo ntabwo kuba mima adafite umugabo bivuze ngo umugabo yajyanye igitanda so mima agomba kuryama ariko happy wig ubundi wagiye kwiga narabwiye ngo nivire mu ishuri urumva ubwo rero hari umuntu waza akava mimi bite amakuru umeze ute sava w'umuntu aje neza sibyo ariko wundi uzaza wa mugani nka uriya muntu wakubise president urushisha uwo muntu nawe yitumukubita urushya agasubirayo nyine urumva yitumukubita urushya ataravuga ibintu byishaka itagenda ukamubwira ati genda nubanza kwiga ingeso nziza uzampamagare tuzavugana urumva nk'abo bantu rero nago biba ari byiza no kuvugisha umuntu burya tujye duhera no ku mwana ukiri mutoya nawe ugomba kumwubaha kuko ntaguze cyari cyo ariko tugarutse gatoya wenda so gutasije mugani buri umuntu umuseveri wihandagaza gukubita president urushyi Emmanuel Macron president abantu bose buba cyahira nkuru sindayumva oya ugomba kubyumva kuko twese nago twarezwe kimwe naho turererwa haratandukanye n'ababyeyi naho bavukira haratandukanye nanjye umuseveri nkubise byabibazo yeho nagutorera iki se igiti nakwirukankana president muzima tipu ariko wabonye rwarushye rwasha rwamugufashe kabisa nagize ngo ni photoshop bari kwigitinga biragaragara nyine ko yababaye Simon rwarukirwe narwo rero baza rudakije yari yabigambiriye cyane babana babarezwe nabukuntu yanyweye kaganja ariko nagaki kaganja ni wagashye ubuse nta muntu arabona akanywa kandi wapi hari abantu benshi basinda kandi bagasindana mu bwenge batanashotorana kayinywa gusindana ubwenge wasinze bibaho kubera iki se rikambanza mubwire nese umushatsi kuvuga ko nta musinzi mwari mwabona akinywera agasinda akigendera yabona n'ibintu by'amahane bije we ahitace yanzira je nakunze kubana nabo atanavuze mukagomeza mu byanyu ibyanyu ni ibyanyu yes umuntu burya umutima w'umuntu burimo nimbaso yari mu buzaza uri mu busibye y'Imana igira neza ugahitamo inzira hari ibintu bikurikirana ugahitamo inzira ukavuga ati Imana ndakwemereye kunyobora aho kugira ngo niyobore ibyo byo birashoboka abo ntusambwire ngo so cyangwa mama wawe umva neza nimba yari inshinzi uzabura inshinzi nimba yiba uzaburiba nimba yarishe nawe ntago kabura usibye y'Imana itananirwa umuntu uko umeze kose Imana iraguhindura kuko nta kinanira ubwo nuyinanira uzaba warigize iki ikigomeke ntabwo ari igihe nayo inaniro ntabwo iginanirwa ariko ari igihe ivuga ati wananiye ni kwa kundi guhitishamo inzira ebyiri iti wakwemera cyangwa ntiwemera igakora ibyo ishaka kuko niyo byose byacu ariko ikintu twongeye tugaruka ku kintu cyitwa Avance ntago cyemewe nta nubwo ari na byiza si n'umuco tugomba kwihagararaho nk'isosi y'ubunyobwa nibwo
uteka haje bukarekurana mu kanya yatereka hasi ugasanga bwafatanye urumva iyo sosi y'ubunyobwa iba yihagazeho nyine ugomba no guhugura abasore basi nimba hemukiye uwo muntu ugatuma atakaza vari yuye basi mujyana uzi ko hari abantu bagira igikomere batewe na fiançaye cyangwa nyine muri ibyo bintu akavuga ati ya wa muntu koko wandebeye ubusa ntanjyane akantesha agaciro kuzanjyana urumva icyo kintu kiba kiremereye rero avance si nziza ntabwo ari nziza nibyo nayo nkiri kuvuga ntabwo ari nziza ahubwo dukomeze twihagarareho nabo byabayeho ntabwo ngiye nabatera ibuye ariko icyo ari cyo cyose Imana iba ifite inzira zacu ariko gusa ntabwo ari byiza icyo nababwira yego Happy yarumva yatanga we ubutumwa dusoza ikiganiro nanjye icyo nababwira nuko tugomba kwiyubaha n'abasore bakatwubaha wibonera umuntu ngo nuko abonye hari ikintu kijya kibaho nk'umusore akabona nk'umwana w'umukobwa yiyambariye nk'akantu k'akamena mu mutwe hagati ahirukankamo kumva ko nta kindi bakora usibye kuryama urumva ibyo byo biba binarenze n'avance iyo n'indi topic tuzaganiraho muri part 2 y'iki kiganiro cyangwa part 3 imyambarire y'umuntu ishobora kubifitanya isano n'uko uwo muntu ateye oya so rero ngendemera ko ari byo reka dusigire n'abantu bw'uwo mukoro ariko ni debizaza kuri iki kiganiro nemera ko imyambarire y'umukobwa ushobora kugirana isano n'imico ye tuzabiga reka akantu gato reka tukubwiye akantu gato ubu se ngiye ko njya nambara deshiri ivuye hasi ikagera hano inzoga ije mu gute reka nyine nkubwire uretse reka tubihereho iyo ubonye deshire se wumva ubuse ntago wabibonye ejo bundi ngo ni inzererezi urumva kubera ko yambaye deshire iki kiganiro gifite ibintu byinshi byo kuvuga kandi ndabizi muzangarukira nibibabwira ntago byabaho umva ariko okay dusigira abantu n'umukoro ikiganiro cyacu kizakurikira iki niyo deba tuzaba dukora murakoze abakurikiye Nyigisha TV ndetse n'Isezerano TV reka tubashimire mukomeze gukurikira ibiganiro tugenda tubagezaho uko bwije nuko bukeye mwari kumwe na BKM ndetse na Mubyeyi Marie Rose Kabebe Happy Rebero thank you